Abisiraheli Bari mu rugendo, bari mu rugendo, bahuye n'ingorane, bahuye n'ingorane, ingorane nyinshi, ingorane nyinshi. Abisiraheli Abisiraheli bari mu rugendo, Uru ni urugendo rwa groupe Nayote ubwo yavaga kuvuga ubutumwa kuri ADEPR Kankobwa muri paruwasi ya Nyakarambi. Aha bari bavuye gusenga. Imana ni ukuri izabakomeze kandi bagende imbere. Bagendanye n'Imana. Ntiyabibagiwe, ntiyabatereranye, ariko nanone Ibyo byabaye kuri uyu munsi ku itariki 10 z'ukwezi kwa gatatu. Ntiyabataye, ntiyabibagiwe, ntiyabatereranye, ariko nanone bagendanye n'Imana. Ntiyabataye, ntiyabibagiwe, ntiyabatereranye, ariko nanone bagendanye n'Imana. Hari abasore b'imigenda, hari abasaza n'abakecuru baguye muri iyo nzira y'ubutayu, ariko nanone bagendanye n'Imana. Hari abasore b'imigenda, hari abasaza n'abakecuru baguye muri iyo nzira y'ubutayu, ariko nanone bagendanye n'Imana. Ariko nanone bagendanye n'Imana we. Ariko nanone bagendanye n'Imana. Groupe Nayote irashimira cyane abaterankunga abayisenyeye, ababanye nayo mu myiteguro, mu masengesho, mu bikorwa by'amaboko, mu mifuka. Imana izabashyigikire. Ko yadukuye mu buretwa kwa Farawo. Imana ishimwe, ko yadukuye mu buretwa kwa Farawo. Imana ishimwe, ko yadukuye iyo kwa Farawo. Imana ishimwe, ko yadukuye mu buretwa kwa Farawo. Imana ishimwe, ko yadukuye iyo ngiyo mu byaha. Imana ishimwe, ko yadukuye mu buretwa kwa Farawo. Imana ishimwe, ko yaturindiye mu butayu. Imana ishimwe, ko yaturindiye mu butayu. Imana ishimwe, ko yaturindiye iyo mu butayu. Imana ishimwe, ko yaturindiye. Ye gakondo yacu Kanani. Imana ishimwe, ko yaduhaye gakondo yacu Kanani. Imana ishimwe, ko yaduhaye gakondo yacu Kanani. Oh, Imana ishimwe, ko yadukuye Kankobwa amahoro. Imana ishimwe, Imana ishimwe, ko yadukuye mu buretwa kwa Farawo. Amazina nitwa Mukaneza Emeline. Icyo nshima Imana ni uko yaturinze mu rugendo Kankobwa, ikaba yabanye natwe nka Nayote, tuyishimiye. Imana yakoze. Haleluya, turashima Imana ikomeje kuturinda nka groupe Nayote. Iyo nitwa Nzarushimana Fabrigas. Nishimiye yuko abadukurikiranye mukwiye kujya mukurikirana ku rubuga rwacu Nayote kuri channel Nayote. Nyarubuye. Murakoze. Ndasubiramo. Haleluya. Turabasuhuje mu izina rya Yesu. Nitwa Nzaramba Theophile. Nkaba ndi umwe muri groupe Nayote. Icyo nababwira ni uko nta mpamvu yo guhangayika, Imana irahatubereye, yadukoreye byinshi, namwe izakorera byinshi. Icyo itarakora ntabwo aricyo cyatubuza imbaraga zo kwishima, ni byinshi izadukorera. Murakoze. Amen. Haleluya. Yesu nashimwe. Nitwa Mukantwari Specioza, nkaba umuyobozi wa groupe Nayote. Ndashima Imana ko yandinze ikandinda urupfu inshuro nyinshi. Nabonye Imana, iyo Mana rero ndayiringiye, mbifurije kuyiringira kandi nta handi duhungira. Ndabasaba abatwumva n'abadukurikiye kujya bahungira muri Zaburi ya 91 ivuga ngo uba mu bwihisho bw'Uwiteka Imana ishobora byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Nimwakire ijambo ry'Imana. Amen. Ndashima Imana ko yaturinze mu rugendo twari turimo. Ngo Abisiraheli bamaze kwambuka inyanja itukura bashimye Imana, Miriyamu araririmba baratarama. Natwe rero nka groupe Nayote tuvuye mu rugendo Kankobwa, dushimye Imana ko yaturinze. Imana ibahe umugisha. Nagukoma mu makara no mu gicuku cya nijoro, imirimo yawe iraboneka. Iyo umanutse gukora ntawagukoma mu nkokora, no mu gicuku cya nijoro imirimo yawe iraboneka. Nta nzira, nta ntsinzi, nta gacu ko gutabarwa, ushimwe Mana waraturengeye. Nta nzira, nta ntsinzi, nta gacu ko gutabarwa, ushimwe Mana waraturengeye. Amen. Muraho bene data, nitwa Mukamuza Francine, nanjye ndi umumemba wa groupe Nayote. Ariko hari ijambo rimfasha muri iyi minsi, reka ndibabwire. Abakorinto ba mbere igice cya mbere umurongo waho wa 10. Pawulo ahana itorero ry'i Korinto kutirema ibice. Ariko bene data, ndabingingira mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo kugira ngo mwese muvuge kumwe, kandi he kugira ibice biremwa muri mwe, ahubwo muhurize hamwe rwose muhuje imitima n'Imana. Amen. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha. Ko imirimo n'ibitangaza bijya bikorwa ku bw'isezerano tuba twarahawe n'Imana. Nasomye igitabo cy'umubwiriza kiravuga ngo kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere, nta na rimwe rijya rihera, ahubwo ibyo yavuganye natwe no kubikora izabikora. Twajya mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya mbere umurongo wa 36, hakavuga ngo kandi dore na mwene wanyu Elizabeti afite inda y'umwana w'umuhungu, kuko ari nta jambo Imana ijya ivuga ngo rihere ku buzima bw'umuntu. Haleluya. Amen. Biragaragara ko ufite ibibazo byinshi biremereye umutima wawe, ndetse wahindutse iciro ry'imigani imbere y'amaso y'abagukoba. Ibibazo ufite byarakurenze, abahisi n'abagenzi barabizi, ntugisinzira ku manywa na nijoro kubera guhangayika buri munsi. Nshuti we, iyo Mana niyo yabyemeye, wirira erega ntabwo byayitunguye, wirira humura ntabwo ari ibyaha byinshi nk'uko bagusebya, no kugira ngo imirimo y'Imana igaragare. Amen. Haleluya. Amazina ni Mwanasenze Agricole, ndi umwe mu bagize groupe Nayote. Ijambo nababwira kuri uyu munsi, mukomeze urukundo, kandi urukundo nirwo ruhatse isi, kandi ikinyuranyo cy'urukundo nicyo kibangamiye isi. Murakoze cyane. Data twese uri mu ijuru, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimye neza n'urukundo rwawe, tugushimye rwose ko tugira neza nka gurupe Nayote. Mana, turagushimye ko tubanye muri uru rugendo twagiyemo, tuvuyemo amahoro, nta gikuba cyacitse. Nushimwe kandi uhabwe icyubahiro. Komeza rero ubane natwe muri byose nka Nayote, udukomereze imbaraga, duhe amavuta n'imbaraga, utukomereze urugendo rwacu, tubisabye twize mu izina rya Yesu Kristo, amen. Dufite Imana ikomeye, Imana ihambaye, igisohoza ibyo yavuganye natwe, naho byatinda. Nta yindi Mana yabana nawe, Mana yo mu ijuru, ingoma yawe yahozeho kandi izahoraho.